Ngire gute? Reka mbikore. Reka wa cyagiye umva. Hari ikibazo na kimwe kiri mu rugo gihari? Uwo mushinga ufite. Wigize nkana. Urakomeza unangire umutima cyangwa urambwira? Chéri, na wapi, reka urabikubwiye yashaka kuduteranya, nta kibazo rwose gihari. Kamubwire rero, nutambwira ukuri kose, ndakubwiza ukuri, urabizi sinjya mbeshya, sinjya nkina. Yego. Ndaruvamo cyangwa uruvamo. Reka nkubwire. Usanga uwo mugore, sibyo? Ubwo wenda afite ibyo ntafite, sinzi ibyo yarukurikiye, umusange. Mama bébé. Umusange. Oya, ntiwongere no kunyurika mama bébé n'umwana. Ndamujyana. Mitende. N'umwana ndamujyana. Reka nkubwire rero, reka nkubwire rero, reka nkubwire rero. Umbwira iki? Ntabyo nakoze. Umbwira iki? Umbwira iki? Nawe wabikuye. Gabanya akanwa, Hose ni ibinyoma. gabanya akanwa. Kajya kwiryamira, hose ni ibinyoma. We. Wongeye ukora ibyo ushaka. Ubwo uragenda, genda, genda. Nagukubita ngewe kera, gukubita kambaye kagure gashaka. Abagore mwagize ijambo. Ariko aho mvura haze. Kajya kwiruhukira. Aho mvura haze, akibona kigenda tebeje inda gusa, agutaho bukera soni. Uraho mama? Dati, amakuru? Amakuru ni meza cyane. Hari amakuru rero yarangezeho hano mu rugo. Usibye ko naganiriye n'umugabo nawe hari ibyo yambwiye, ariko ndagira ngo mbwire niba ari ukuri. Ngo umugabo wanjye yaje iwawe, ngo mutege itako, abaha miliyoni 2. Yaho, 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 yaho. Ibyo bintu koko urumva njyewe nabikora? Nanjye bintungure. Oya. Nzi yuko uri umuntu wiyubashye, ibyo bintu waje kubyiga ute? Oya, ntabwo ibyo bintu nabikora ahubwo umva nkubwire, yego ko. Ese aya makuru nibwo akikugeraho? Nibwo nkibimenya, naho kubwa inkuru yatutumbye ahantu hose. Kari use ndacahe mwana, ndacahe. Ndakubwiza ukuri atari gaseko ntakeza. Wihangane kuba ndi guseka, ntabwo ari uko mbyishimiye. Ntabwo ari uko mbyishimiye pe, gusa ni ibintu nyine byabaye. Bibaye. Numvise nanjye barabimbwiye. Kwa uriya mugabo uba muri iriya nzu. Umupangayi wayo. Ahubwo wowe ndi kumva ufite indi nkuru itandukanye niyo narinzi. Ndi kumva ufite inkuru itandukanye niyo narinzi. N'ubu rero narindi mu rugo. Uri hehe ubu? Okay, ntitaye ahantu uri, mbabarira ufate moto, ndayishyura, uze undebe mu rugo tuganire, unangire inama y'icyo nakora. N'ibyago bingwiririye muvandimwe, nanjye wazanyitabaza. Fata moto uze. Banguka, banguka, banguka. Iby'urugendo bubyihoreye, urabimbwira. Banguka, banguka, kangukupe, fata moto. Si uhazi? Ntabwo ari ngombwa ko ndangira umumotari, urahazi. Fata moto, banguka. Hoya, ni hahandi hafi no kuri shike. Banguka. Karibuye. Karibu sari, ni wowe? Ni njyewe. Nari nagiye mu gikari. Eh, Amakuru? Ni meza chérie. Kubera cyane. Komera. Amakuru se? Neza. Ariko mana we, warabyibushye, reba ukuntu usigaye ungana. Umva. Ariko no kuva ku ishuri wowe waratwikaga. Hari Umuntu ibicari. arya nyine arabyibuha. Amakuru se? Ni meza. Urashaka se? Reka reka. Ukuntu watwikaga uhora utendetse uduhungu uduhungu, ariko Umva, buriya ndakureba nkakwibwira. Hari baza abagabo narabasize ku ishuri. Nabasizeho burya ngo iyo utinze mu bagabo cyane uragumira. Amakuru. Sinjye ubivuze. Ko ndabona ngo nabaye mwiza. Ndawe ndashima Imana. Warashatse ariko rwaraguhiriye, urasa neza. Aha, ibyo ubwo byihorere mwana w'Imana, nawe niba uri kugana. Byagenze biteze? Ewe, nawe uzahirwa, uzashaka, siho uri kujya se? Ndumva ubonye n'undi mushyitsi. Ubwo iyo ni iyindi nkuru nayo. Karibu, karibu. Se ni wowe wakomangaga? Wagiye winjira se wowe, ko n'undi uri Ngomba gusangwa? gukomanga, abakomana yanjye amakuru. Jya winjira. Uyu munsi ko mbona mujya gusa nubwo ari igika? Ni inshuti, turi inshuti, twariganye. Mwabanye igihe kinini, niyo mpamvu muri gusa. Amakuru se wowe? Aha, amakuru. Nuko nyibwirira usanga ndimo nganira n'uno muvandimwe, mubwira iby'ingo, namubwira nawe azashaka Oya, nawe. bimuca intege. Aba yazinciye. Ingo zose ntabwo aba ari zimwe, nawe uzagenda ugerageze. Kugerageza. Hari igihe we byamuhira. Amakuru se Dative we? Umva sha, amakuru, umva, simbizi, sinavuga ngo ni meza, ari amakuru ntabwo ari meza pe. Njye narumiwe, mbega ibintu shaho! Noneho njye babanjije kubimfotora barabinyoherereza. Ndibaza se uyu muntu uko mbona, urabona hari igihe nigeze kujyayo ubuzima bwarabacanze, mva no kurya ngo ari hamana, ngo nta kazi afite, barabuze ubwishyu kuko Ahubwo buriya njye nagize ngo ni wowe. Kuko Babimbwiye numva umusatsi unyoroseho, unyorosotseho, ndavuga ni se buriya ni Dative. Sha, ntabwo njye kiriya gikorwa nagikora pe, kiriya ni icyaha pe, ntabwo njye nagikora. Ariko n'ubundi nigeze kumva gutya nitambukiye muri karitsiye, kwa kundi udukuru bavuga ngo harangara akandi kagore ngo kaje mu kwigara ritoya. Ariko Mana, uriya mugabo nawe yarahawe Kariya kagore ajaye mu bagore. Kariya kagore niko kamutwaye muri ino minsi. Kariya kagore rero njye nagiye yo muri icyo gihe, ibyo nari ntagiye kukubwira, ngasangayo, mva, kibebeje, yari afite akada nk'akamezi angahe, yagatunengeje, yagashyize imbere ukagira ngo ni marayika. Noneho nagiyeyo bwa mbere ngitwite, ntarabyara wa mwana kagahinja. Kamwe nakubwiye mfite. Ubwo rero ngezeyo nsanga inda ni nyarwege kandi ni uruzingo, mva mana yanjye! Noneho nkabona kigwendeje, undi nawe yabaye gutya, ndavuga se ibi ni ibiki? Uriya mugabo wawe nawe ni iki? Ugasanga nyine atari n'iyiwe. Wamenya ari ibiki? Ese ukuntu yahise yihuta gushaka, ako nako kakaba karatwise, wabona atari n'iye. Ubwo rero ubwo Naho rero- ubwa mbere mba mvuyeyo, ku nshuro ya kabiri mba nsubiyeyo, nsubiyeyo nsanga rurakinga babiri, nsanga no kubona amazi yo kunywa ni ikibazo. Ni nabwo nyir'inzu yazaga abazaniye préavis. Umugabo Ngaho wanjye? ngaho. Umugabo wanjye? Ariwe mugabo wawe. Kuko nabonye iriya foto mpita mbona ni wa mugabo waje azanye préavis. Wa muntu we, uriya mugabo wanjye ni umugome, noneho na kariya kagore ni abagome babi, babandi no kukwica bakwica muhagararanye gutya. Hari umugabo wanjye yarajyanye nyine umugore we mu cyumba. Reka da, amakuru ubwo nyine nkimara kubona iyo videwo banyoherereje, nahise nkurikirana amakuru neza, nsanga ni umupangu bapanze, ni umupangu bapanze ngo wo kumutega itako da. Mbese n'itako rye, sibyo nakubwiraga, sibyo nakubwiraga wowe, ibintu Umva by'ingo winsetsa. z'iminsi. Ubwo ziryo tako. Nanjye ndi kwibaza ni itako ki? Mva. Ni itako ki? Mva. Sha, narumiwe, icyo bakora abagabo. Nuko Sinzi basuko rero. n'utuntu tw'ubusabusa. Nanjye nkajyaho nkatuka papa bebe, kumbe ni imipango. Sha, ni imipangu bamupanze pe, baramubaze, bamukubita imibare, barareba, baravuga bati twabuze ay'ubwishyu ahari wenda. Ubwo ngira ngo kuko kirya gihe nasanze barabuze ubwishyu. Urumva ariya mafaranga bari bagezemo ntabwo bari kuyabona. Buriya rero ni plan bahise bapanga, baravuga bati reka tukwereke, reka. Tumufatire mu cyuho. Nitumara kumufatira mu cyuho, noneho tumurye amafaranga, kuko bamuriye amafaranga. Ii, miliyoni zingahe zose. Urumva rero umuntu bari bamuhagaze hejuru yambaye n'ubusa, nabonaga yambaye ubusa, imyenda yayikuyemo, akagore nako kamuhagaze hejuru. Umva mbese bamugize ayifundiye igibi rwose. Zamwumiyeho. Ntawe umuvugira, bose bameze gutya. Mana data, navuze niyo njya kuhaba wenda nari kumuvuganira, kuko nzi neza ko bari abantu umva sha nta kigenda Ariko rero cyabo, reka bafite nkubwire. ubugome, bafite umutima mubi. Reka nkubwire, wenda yarayariye kandi amafaranga azamuhagama. Ariko se Nta mafaranga yo mu buhemu. Nta nkoko iruka. Azamuhagama, reka nkubwire. Ariko ni abagome, ubonye kakuvane mu rugo rwawe nanjye kajye kunshukira umugabo. Ibinyatsi. None ubwo umugabo wanjye. Umugabo wawe niwe wamutwitse. Arigisha. Eh? Arigisha, ahubwo se bazambabarira, arigisha ari niciye umugabo kugira ngo njye kwica izo ngegeri, izo mayibobo ariko mana. Kandi ubwo baracyari mu mazu. Abantu baracyayarimo. Ese se bafite amafaranga, baracyayarimo. Papa be, papa bebe. Karame. Suri mu bishya. Nari nshoje, narinje. Ngwino tuganire. Ni sawa. Meze neza. Wariye se? Ntabwo se ndacyarya ko byananiye. Kubera iki? Ntabwo ubizi wowe. Kubera iki? Ngiye kongera kuntuka se nanone kandi? Oya, ntabwo mutuka. Ndabizi ntabwo mutuka, sibyo ko nyine kuvuga ari ugutaruka, ariko nawe ntabwo uri umwana. Ese ubu bagiye kugutega mu cyumba, bakwambura imyenda, bagira gute? Wowe ntabwo wabibonaga? Buriya rero hari ukuntu ubaza umugabo ukuntu kutari kwiza. Burya umugabo umubaza neza uciye bugufi, ntakagusobanurira mu buryo bwiza. Ariko ubaza umugabo, hey, wasambanye. Ako nawe gashyire mu mwanya wanjye wose, ubaye ari njyewe bari bakubwiye biriya, wari bukore iki? Mbwira icyo ugendere basi. Ah, nawe ugira umujinya, ariko byarangiye ntacyo. Kunsekeye, kunsekeye, noneho bigenze bite? Mbese muririre. Ndabona uyu munsi noneho ndabona uri kumwenyura. Muri ntonganya mu rugo zibaho, ariko nyine ntabwo aribyo mwahoramo. Nyine tubireke birangire, tubireke rwose. Kumbeshyera byarabaye, sibyo? Byarabaye. Yaba sinesite yawe bazamutse. Gatangiye kwira kabeho. Yego chérie, ntubona kare kose umbwira gutya se ubu? Chérie rero rwose singiye kukubeshya, ndagukunda urabizi. Kuva twabana nta wundi muntu winjira mu buzima bwanjye uretse wowe. Oya, nanjye ndagukunda. Yego. Ugomba gushaka uburyo ari amafaranga niba tujyana mu buyobozi tujyemo, niba ushaka icyo ukora ugikore, ariko nawe wagaruka. Si bwo twagira twaterera inyoni, twaterera iyo. Chérie, navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, nzasubira mu nda y'isi undi ntacyo nambaye. Nibajyane, sibyo? Ese nataye iwacu nje kuruha? Oya chérie wanjye rero banyuze. Iwacu twararyaga twara Chérie wanjye. Ntabwo njye nzicwa n'inzara w'abandi. Chérie, ntabwo uzicwa n'inzara, nzi gukora kandi nzi gukora amafaranga, sibyo? Umutego baneze, sinkubeshye pe, none mbikubwiza ukuri, nagiye kuremana agakobwa kanyeretse itako, sibyo? Gusa turi Samusoni byamubayeho muri Bibiliya, dore yajya kumugusha. Ngo Samusoni? Oya. Ndakumva. Chérie, ako mana fase turanyikumbuye kuyireba ukuntu niyo nkumbuye guseka, ni ukuri. Nuko rero birangira aneze gutya, birangira hari ibyo nakoze pe, ahubwo ni umugambi we bavuganye n'umugabo we ngo uraduhaya, baba baraje igikundi mutima uranjye, ndavuga nti aho kugira ngo nsebe ndi umusitari, reka ntange 2,000,000 barazitanze. Nahera kuri 200 nzamuka nzamuka Bayanze. baya nzamuka Bayanze. nzamuka. Buriya bari banayavuganyeho, bari bayazi. Abakomeye. Kandi buriya nawe bari babizi ko uyafite, so bazi n'icyo ko ushobora kuba wahita uyabaha. Chérie, ni abagome. Babaye abagome. Ntawe utinya Ntabwo kwica umuntu. bikubera isomo, bikubera isomo. Chérie, narize ku muryango wanjye, muri sosiyete yo hanze byarangishije pe, sibyo? Unafashe izindi ngamba zindi. Oh, kariya kagore we, mana, n'ubu sindashirayo, sindanyurwa. Ukiri aho rero, rekeraho. Mfite icyo nagambiriye mu mutima wanjye. Imana ishaka izampane, ariko mfite icyo nagambiriye. Uriya mugore ntagomba kumbanaho yewe bati uriya mugore Uzamukora iki? Nza Uzamukora iki? Nzakubwira byabaye. Nyine uzakora iki? Mbese uzajya kuvuga undi umugore wawe, uzajya gukora ikintu tutagira inama? Chérie. Yiranda kugira inama, nkubwire n'uburyo wanabikoramo. Chérie, waretse. Cyangwa uzongera ugwe mu mutego nanone? Mbwira rero. Ntabwo nawugwamo. Waretse nkazaguha raporo, eh? Byo nayirangije. Uzambwira, umbwira ko karangiye. Unyizera? Ahubwo nyera kacyayi umva kure ugenda sha. Kanyegwa, ariko wowe. Ari mu kanya tuganire neza. Genda. Sibyo, chérie? Sawa, kimwe nuko ibyo ngibyo uzabikora. Sawa. Kariya kagore ngomba kukarangiza. Ngewe bati ngomba kukarangiza uko byagenda kose. Ya madamu. Mwiriwe neza. Wowe ko wiriwe, ese uvuye? Mvuye gusenga. Uvuye gusenga? Nawe urasenga se burya? Cyane rwose. Noneho ndakubonye, ndashaka miliyoni zanjye 2. Ndekura nyine. Urazima? Nyine ndekura. Nyine urazima? Ndekura. Ehe, uzima. None ninaziguha? Ndashaka. Ninaziguha? Ndashaka miliyoni zanjye 2. Wa mugabo, nagukubita. Ndashaka miliyoni zanjye 2. Ndekesha ko. Rekura, rekuzwa iki? Nagukubita. Singangwa mbaba, singangwa n'inkoni, singangwa n'inkoni. Urashaka iki? Eh? Umva, wandekuye. Ndashaka iki? Wa mugabo, wandekuye. Ceceka, ceceka. Ndekura. Nagambiriye. Ziba, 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 ziba! Ndakwica, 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 ndakwica! Wa mugabo, Ziba, ndekura. ziba. Mvaho. Ziba. Mvaho, babarira. Ngire gute? Babarira we. Reka mbikore. Reka wa cyagiye. Umva, cyagiye. Ntabwo bizi. Ceceka, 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 ceceka. Yego. Ceceka. Wimbabaza. Ziba, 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 ziba! Yego. Cyangwa nkwice, cyangwa nkwice. Ziba, ceceka. Umva se mubwire. Uriya miliyoni zanjye 2. Ndaziguha. Ceceka, buretse, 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 buretse. Uri kunyukira umwana. Kunyukira umwana. Noneho icyo twapfanaga cyarangiye, ugiye gusezera ku isi ibyo wakoze ku isi. Babara ukabyara we. Kabite nkurangiza. Ndamurangije pe, ndamurangije, ndamurangije. Nta mafaranga afitemo. Si nk'ubu bamfashe koko, nk'ubu bamfashe batazanamfata telefone, batazanamfata. Nta muntu umbonera uzakwa aho ngaho na miliyoni zanjye 2 mwajyanye. Niba nari kumva neza. Umunsi umwe ndaye mu nzu njyenyine, uwa kabiri, uyu munsi ni uwa gatatu. Ndahamagara telefoni yigacamo ntayitaba rwose. Nibura yaba ari ibishoboka nkubire gucamo rwose. Wambabariye koko Sonia chérie wanjye, ukitaba telefoni koko. Ariko ibikuba biraka kumva ntazi pe. Ayiwe data we, ntabwo ashobora kuyitaba koko. Mana yo mu ijuru, wambabariye koko ukamukoreramo akanyitaba niba ari kuyumva. Nsigaye mba nta turusho, imyenda nsigaye ntambara nta gapasi, mbonye amafaranga mbura umugore koko. Ubuzima bukomeje kungora. Iri ni ishuri kabisa. Atawe umwana wanjye atwite ntabwo nari kuzamuheza. Umubabaro n'uw'igihe gito, ijoro naryo ni iry'igihe. Kuririmba bisigaye binaniye. Abarokore bajyaga bakaririmba ngafashwa, bisigaye binanira koko. Icyo nkora koko, nicara mu nzu ikambana ntoya, sinkirya sinkinywa. Duherukana imyaka 5 ishize. Yambwiye ko azaza mu kwa 5. Ndabizi ko uriya mugore we nawe yamusabije. Ibyo ntabyo nzi, ni abandi babivuga, ntabwo ari. Uretse gato. Hasi umuntu uryamye hariya ra. Ko sinamukora asanga ari njye ubizize. Sonia. Ye? Mana we, Sonia umugore wa Shema. Ibi ni ibikira. Ye? Oya, kamureshe telefone yanjye. Alo? Shema? Yesu we, Shema? Umugore wawe sanze aryamye hano. Ngwino umure, bwira abapolisi baze barebe. Sinzi, sanze aryamye hasi. Shema, banguka, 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 dore urebe ishyano riguye hano. Hamwe y'agashyamba gutya urenze kuri ya kariyeri. Kano gashyamba kano abantu bakunda kwicara aho bari kwifotoza. Niho musanze, banguka. Ariko nta n'abantu ndi kubona hafi wenda bamfashe. Banguka disi we. Yesu we, ndabigenza gute? Dore nguyu. Warebye neza ko ari we? Niwe nabirebye. Mana yanjye we, Sonia we, Sonia. Umugore wanjye yarapfuye we, maze iminsi muhamagara yanze kunyitaba. Uyu muntu wayiciye umugore kuko ni.